Noneho urabona iyo uri gupima ureba ko telefone yinjiza, ujye wirinda gukozaho ururimi hano ku menyo ya telefone, kuko ushobora kukubera impanuka, telefone ikahita igutwika. Noneho reka nababwiye yuko iyo turi gupima, ubundi urabanza ukamenya ubundi plus y'iyi ryinyo rya telefone iba hehe, minus iba hehe. Dore nguko nk'uko ubibona, plus ni iri ryinyo rya mbere, minus ni iri ryinyo rya gatatu. Noneho ubwo iyo tugiye gupima, nababwiye ko umukara ujya ku mukara. Ushobora kuba ko iyi aba ari minus, iri ryinyo rya gatatu rikora aho ariho hose hano hari ibati ry'icyuma. Ushatse wafata gutya, ugafata wenda urugero nk'iyi minus tukayifatira kuri iri bati, ubundi plus tugahita tuyishyira hano. Urabona nubwo imibare iri kubara hariya, ntabwo telefone yacu yinjiza, izamura umuriro. Noneho urabona hano dufite umutuku n'umukara. Iyo dufite umutuku n'umukara, tubikoresha mu buryo bwabyo bwiza bwabugenewe kugira ngo appareil yacu ibashe kuduha imibare myiza yuzuye. Usibye n'ubwo wabibusanya, appareil hano ihita ibikwereka. Noneho tugiye gupima telefone yacu turebe ko yapfuye. Urabona ahantu hose hari ibati, ubona gutya ahantu hose hari ibati, ubundi aba ari minus cyangwa akaba ari masse. Noneho uyu mukara niwo dukoresha dupima minus. Urabona dushobora gufata uyu mukara wacu tukawutereka kuri iri bati, ubundi twarangiza tugahita dufata ino plus yacu, iyi ubona iyi y'umutuku, twahita dupimira hano ku iryinyo rya mbere. Iri ryinyo rya mbere ni umutuku. Urabona telefone yacu nta kintu na kimwe itwereka, yarazimye burundu. Ubundi iyo ino telefone itazimye, ihita ikwereka imibare iri hejuru ya 500 kuzamura. Urabona iyi telefone yacu twebwe yarazimye, nta mibare itwereka, nta mubare n'umwe itwereka. Dore ngiyi, uku niko bapima telefone yazimye. Urabona iyi telefone yarazimye burundu, appareil nk'uko iri kubitwereka nta kintu na kimwe iri gupima. Noneho dushobora no gupima telefone nubwo ishobora kuba yazima, yazamura umuriro. Nabyo tugiye kubireba, tugiye gushyiramo chargeur yacu, ubundi turebe nubwo yazimye, turebe ko yabasha kuzamura umuriro ikawugeza hano ku menyo. Reka dushyiremo chargeur. Noneho urabona dushyizemo chargeur muri telefone yacu, tugiye gupima turebe ese tubashije gupima telefone yacu, nubwo twapimye tubona ko yazimye, basi yabasha kuzamura umuriro ukagera hano ku menyo. Rero nababwiye ko iyo dupima, nababwiye yuko iyo dupima ahacaginga, turaza tugashyira hano muri volt 20 cyangwa muri volt 200. Ariko nkawe kuko uba uri gutangira utaramenya gukoresha ino appareil neza, ujye ushyira muri volt 20, niyo izaza igusobanura neza mu buryo bworoheje. Noneho reka dushyire muri volt yacu 20. Urabona twashyize appareil yacu muri volt 20, tugiye kureba yuko ibasha. Dore ngiyi twayishyize muri volt 20, tugiye kureba ko ino telefone yacu ibabasha kuzamura umuriro. Noneho urabona iyo uri gupima ureba ko telefone yinjiza, ujye wirinda gukozaho ururimi hano ku menyo ya telefone, kuko ushobora kukubera impanuka, telefone ikahita igutwika. Noneho reka nababwiye yuko iyo turi gupima, ubundi urabanza ukamenya ubundi plus y'iyi ryinyo rya telefone iba hehe, minus iba hehe. Dore nguko nk'uko ubibona, plus ni iri ryinyo rya mbere, minus ni iri ryinyo rya gatatu. Noneho ubwo iyo tugiye gupima, nababwiye ko umukara ujya ku mukara. Ushobora kuba ko iyi aba ari minus, iri ryinyo rya gatatu rikora aho ariho hose hano hari ibati ry'icyuma. Ushatse wafata gutya, ugafata wenda urugero nk'iyi minus tukayifatira kuri iri bati, ubundi plus tugahita tuyishyira hano. Urabona nubwo imibare iri kubara hariya, ntabwo telefone yacu yinjiza, izamura umuriro, kuko ibaye izamura umuriro, urabona aho washyira hose ntabwo telefone yacu yinjiza. Kandi telefone yacu iyo izamura umuriro, urugero ndabereka telefone yinjiza ukuntu iba imeze. Iyo telefone yinjiza izamura gatatu n'ibice cyangwa ikazamura kane, hari n'izamura gatanu. Nibyo bikwereka ko telefone yacu iri kwinjiza, kuko izi telefone zinjiza umuriro wa gatanu. Urugero ngiye kubereka, urugero reka mbereke, dushake telefone yinjiza tutarava hano hinjiza, ubundi tuyipime turebe yuko telefone ishobora kuzamura umuriro tukabireba. Wenda urugero reka dushake telefone yinjiza, reka turebe ko iyi yinjiza kugira ngo mbashe kubigisha gupima telefone yinjiza ukoresheje appareil. Reka turebe ko turi bubone telefone yinjiza neza, ubundi mbibereke. Ndabereka, urabona iyi telefone yacu irinjiza. Noneho reka mbereke ni gute ushobora gupima telefone yinjiza. Urugero dore ngiyi, nababwiye ko iri ryinyo rya mbere aba ari plus, iri ryinyo rya gatatu akaba ari minus. Kandi iri ryinyo rya gatatu ni minus, rikora ahantu hose haba hari ibati ry'icyuma. Urugero ushobora gufatira kuri iri bati gutya, dore ngiyi turi gupima turebe ko telefone yinjiza. Urabona telefone irinjiza, izamuye 4.26. Urabona ino telefone yacu iri kwinjiza neza, dore ngibi, wongere urebe neza, urabona dore ngiyi iri kwinjiza 4.26. Rero urabona plus aba ari iryinyo rya mbere, minus akaba ari iryinyo rya gatatu. Ubu rero minus aho washyira hose hari icyuma yakwereka ko umuriro uri kugeramo. Urugero reka dushyire no ku ryinyo ryayo, urabona ni 4.26. Urugero reka nkoze no kuri iri bati rya memory card, ubwo ni minus mba nkojeje aho ariho hose hari ibati ry'icyuma, urabona nabwo irapima 4.26. Noneho tutarava hano mubonye yuko telefone yinjiza iba ipima 4 cyangwa 5, hari n'ipima 3 bitewe na telefone iyo ariyo. Noneho urabona niyo tugiye gupima batiri, dore plus biba byanditseho kuri batiri, naho plus aba ari iya mbere, dore ngiyi, minus akaba ari iya gatatu, ugendera ku bimenyetso baba baranditseho. Nayo reka tuyipime, urabona ino batiri yacu irimo 4, iyo irimo 4 iba irimo umuriro uhagije wakwatsa telefone. Noneho urabona ko mberetse uburyo ushobora gupimamo ko telefone yawe iri kwinjiza ukoresheje appareil. Ni uburyo bwiza buba bworoheje, ariko twarebye ino telefone yacu dusanga itinjiza. Noneho ikindi cya kabiri, tuvuye kuri, nizere ko appareil tuyivuyeho, naberetse uburyo appareil ishobora kukwereka ko telefone yazimye, mbere ku buryo appareil yakwereka uburyo batiri irimo umuriro, nkwereka uburyo appareil yakwereka yuko telefone itinjiza cyangwa yinjiza. Wenda appareil yacu reka tuyizimye, yo tube tuyivuyeho, reka tuyizimye tube tuyivuyeho, ubundi tugaruke no ku bindi. Iyi video ni ndende, izagenda iba ari ibice kugira ngo mujye mubasha kuba mwasobanukirwa step by step buri kintu uburyo kigenda gikorwa.